ni nacyo twababwiye afande witubeshyera reka twumvikane. Yes, hanyuma hari umuntu hano ufite icyo abaza aravuga ati se mu mujyi hose ibyapa byabaye 40. Yego. Mu mujyi hose? Yego. Nimumbwire ikosa twakoze. Nabwiye abapolisi ko shaka ko tugira balance, dushaka ariko banza mwese bariya babivuga ngo banza bavugiraga banza ndabona abantu bose ariko babyumva. Yuva mu ikaze aho dukurikira amakuru n'ibiganiro tukugezaho. Iyi ni Megapex TV, tunagushimira ko amaze gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru yacu ukayabona kandi bwa mbere tukiyashyiraho. Kuri uyu munsi Perezida Paul Kagame mu birori byo gushimira abasoreshwa beza, Perezida Paul Kagame yakomoje ku mpaka zari ziriho zimaze iminsi hagati y'abapolisi n'abaturage bakoresha umuhanda, aho benshi binubiye kwandikirwa ndetse bakagaragaza ko bari bandikiwe ku buryo bukabije, aho batazirirwa kuba bagendera ku muvuduko ukabije, nyamara bo bakavuga ko batagendera ku muvuduko urenze kuri 40 kilometero 40 ku isaha na kilometero 30 ku isaha, ariko bakandikirwa. Yasabye ko polisi ijya hagati y'umuvuduko ntube mwinshi wateza impanuka, ariko ntube mukeya ubuza abantu kugera aho bagiye. Nka 40 ku isaha uwo muvuduko banza ari nko bamwe muri twe tumenyereye kugendesha amaguru tugenda. Mu ijambo rya Perezida Paul Kagame agaragaza ko umuvuduko wa 40 uri hasi ukurikije ingendo zo muri kaburimbo n'imodoka ziba zitwawe, yagaragaje ko kugenda ku kilometero 40 ku isaha kuri uyu muvuduko n'umunyamaguru uzi kwihuta yawukoresha. Izi mpinduka zari zabuze umucamanza zari zimaze iminsi, ariko zumvikanye cyane ubwo umunyamakuru wa TV na Radio 1 akaba n'umuyobozi w'icyo gitangazamakuru yagiranaga kuri mikro n'umuvugizi wa polisi CP Jean Bosco Kabera. Baragandiye rubura gica amubwira ko polisi yandikira abantu umuvuduko ukabije kandi bari munsi ya kilometero 60 ku isaha. Nyamara CP Jean Bosco Kabera we yakomezaga kumvikana ashimangira ko nta numwe barenganya, ahubwo akagaragaza ko abaturage bandikirwa bagendeye ku muvuduko ukabije. Aho kugira ngo muzinduke mukangurira abaturage iteka rya Perezida nomero 85/01 ryo kuwa kabiri ukwezi kwa 2022 rishyiraho amabwiriza rusange agenga imihanda n'uburyo bwo kwigendamo, cyane cyane ingingo yaryo ya 29 ivuga ko mu gakakayo ka mbere umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kutarenza umuvuduko ntarengwa washyizweho n'amategeko. None se afande nta mategeko avuguruza by'umwihariko. None se afande aho ngo tugende neza, reka tujyane neza. Afande ingi ntago ari ivanjiri no kugana ku bintu biririyo. Wambaye jereka nkusubize. Ariko nanjye urajya kumpa umwanya ngubaze. Ego, undi umwanya uko mutabaruka arambaye jereka musubize. Yego. Ko nta mategeko avuguruza umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugenda ku muvuduko itegereje mu gihugu ari ikurikira 80 ibirometero 80 ku isaha, 70 ku isaha, 60 ku isaha, 50 ku isaha, 40 ku isaha, 30 ku isaha na 25 ku isaha. Ibyo ngibyo bitewe n'amategeko. Iyo muzinduka muvuga ibyapa, hari ibyapa mwari mwabona muri iki gihugu hose cyangwa muri umujyi wa Kigali biri hafi y'ibyo byapa y'ibyo birometero biteganywa cyangwa biri hejuru? Urakoze cyane afande. Afande reka kuva ngo turarwanya itegeko utanatwangisha n'abaturage. Ntago turi mu kurwanya itegeko kandi afande reka twumvikane. Afande ntago turi mu kurwanya itegeko. Ntago turi mu kurwanya itegeko, witubekera dutega amatwi natwe tuvugisha ukuri. Afande tuguhamagaye kugira ngo tuganire itegeko, ahubwo ni mwebwe muri mu kuryica. Itegeko ibyapa bya 60 iryo tegeko
ubu warisomye mu gitondo ryigisha abaturage ni naryo twababwiye kwigisha abaturage rero afande reka afande witubekera reka twumvikane urimo kubigisha road safety yes nibyo tubabwira gute kandi utarasomera itegeko mu buryo wampaye umwanya kwibyo uvuze ari byo navuze ibyapa biri muri uyu mujyi bibabanye n'iri tegeko ni iri ahubwo se biri mu gihugu bibabanye n'iri tegeko afande ibyo ushaka ko afande wadutega amatwi natwe tukavuga afande wowe ubwawe wivugiye yuko mu mujyi ngiye kugusubiza ese uragusubiza utabaha umwanya bitari muri tegeko nibi afande wampa umwanya nkagusubiza abanyarwanda bakunguka muri ibi ngibi icyo ngiye kugusubiza ko bijya muri uyu mujyi bihabanye n'iri teka riri mu iteka rya perezida wa repubulika mushaka ko bijya mu mujyi cyangwa mu gihugu nibi ariko se afande ushobora kumpa umwanya ngasubiza okay ndaguhaye ariko icyo kintu cyandike niba utangiye ikiganiro ntiwigisha abaturage itegeko ariko se afande urashije kuyobya abaturage we wakwishinje kubwira abantu ko batagomba kurenza umuvuduko wa 40 mu mujyi wa Kigali si wowe wabivuze hano mbigarure wowe ubwawe warivugiye muri iki kiganiro yuko nta muntu numwe wemerewe kurenza umuvuduko wa 40 mu mujyi wa Kigali na n'ubu ngubu bikaba ari cyo kibazo kiri mu mujyi wa Kigali urambazaga ibyapa ndakubwira ngo haguruka ujye kubyirebera ni nabyiza ko wasanze ko hari ibya 60 none uyu munsi wa none ikibazo cyanjye noneho ngiki kuki mwandikira umuntu umuvuduko wo kuviyora ibyapa icyapa cya 60 mukamwandikira umuvuduko wa 45 mukamucamana ibyo murumva ari byo ibyo ntabwo ari byo ariko abo bantu bandikiwe ni bande barahari reka umwese abantu bashize bari hehe bazanye waguma ku murongo waguma ku murongo ngashyiraho umwe muri bo bazane guma ku murongo reka guma ku murongo mushyireho guma ku murongo mugushyirireho ariko ubwo urumva ntabwo turi bujye muri system ngo tugire ngiye kwinjira muri studio none se afande ningi urimo ni studio reka tuze twumvikane kuri iki kintu afande waciye mu mujyi urareba genduza n'abantu ubashyire kuri radio 1 na TV 1 tuze batwereke bandikiwe hasi y'ibyo byapa tuze tubirebe nurangiza ubitangaze urakoze cyane tubahamagare nibaza hano uraza tubahamagare mubazane bose urakoze base bakwirwa muri no studio okay niba batwumva nibaze ubwo wenda sambira bo bageze mbabwira icya gatatu nimwinjira muri iyo studio mufate iteko muri somera abaturage ariko si cyo twavuze kiyobya niki ahubwo afande murakoze ariko mana yose nijo usafande kuvuga kuri reka maze nikosore mbwira abantu nta na kimwe twayobeje twebwe twavuze yuko ibyapa bigomba kubahizwa nk'uko bimeze nk'uko bigenwa mu iteka rya perezida wa repubulika nk'uko afanda bisomye ariko se tuze guha umurongo abanyarwanda muri mita ya kabiri nikanyite mita ya kabiri kabisa bo ubwabo bivugira abandikiwe abandikiwe mu byapa bya 60 bakandikirwa umuvuduko wa 45 bagacibwa amande nk'uko byuzuye hano izi mpaka perezida Paul Kagame nawe yarazumvise ibindi abisoma mu bitangazamakuru ndetse ubwo yashimangiraga abasora neza yazikomojeho kandi benshi bagaragaza ko byari bikenewe mu by'ukuri ibyo avuga sinzi niba ari byo abanza kureba cyangwa ari abantu yohereza kugira ngo ibyo bintu arebe ibyapa niba aho biri ari ukuri namu urugero rworoshye tuzi neza ko Sofia zo twise Sofia zifata kuva kuri 60 niba ntibeshye bakavuga yuko 40 ijya ahantu hari urusisiro twese tuzi muri Kigali nadusobanurira ukuntu kuva ku Kinamba kuzamuka kugera convention ari utarenga 40 mu gihe kuva kuri prison ya Kimironko ujya aho bita kwa Mushimire ari ahantu umuhanda ungana urwara za bisi abanyamagare n'abaki bose bahurirana hari icyapa cya 60 icyo ni ikibazo cye ikibazo cyerekeranye na fine n'amadeni najyaho nibariza umushinzwe umutekano mu muhanda ejo namwihamagariye mubwira yuko kuwa mbere mubwira ko ari ikibazo cyo kwishyura amadeni cyananiranye kandi abantu bari buze kutubwira ko ari system yabigiyemo atubwira ko agiye kudufasha ariko ibyo Fanda Kabera avuga ko bashyizeho ofisi ishinzwe kwakira abantu bafite ibyo bibazo afande turashaka kumenyesha yuko iyo ugiyeyo ikintu cya mbere wakirwa nabo
ni umushiha uvanze n'amahane udashaka gusubiza ikibazo umuntu afite. Icya gatatu, mu makuru y'umusibo ejo ya nijoro Afande Kabera yavuze ko iri tegeko tugenderaho ari itegeko ryo muri 2002 hamaze imyaka 20 ibyapa bisanzwe. Niba twibuka neza twese imyaka 20 ishize nta mihanda twagiraga nk'iyo dufite uyu munsi, nta modoka zifite ingufu nk'izo dufite uyu munsi. Hano iyo bavuze ko imodoka nk'izi z'abayobozi za V8 n'izindi zifite moteri zijya kungana, hari igihe no kwigenda muri 40 itabikwemerera. Ari naho cya kibazo mwamubajije atashatse gusubiza, umubaza uti iyo kamera nibona fuso ikabona n'ivatiri ifite V6 cyangwa V8, iyo kamera izatandukanya abantu bate? Aragusubiza tereka tuvuge ibiriho biraba pani bitaraba, nadusobanura uko byagenda icyo gihe. Icya gatatu, ugifite ijambo ariko se koko hari imodoka itemera umuvuduko wo hasi? Yego, ntabwo ushobora gufata imodoka yo muri 2020 ngo uyigendeshe muri 40 igomba gufungura turbo kuri 60 nguve muri 60 uyisubire muri 40, bizatuma abantu amamodoka yabo ajya mu magaraje nayo tudafite ameze neza. Yego, ibyo ni ibintu bareba mu myaka 20 ishize twari dufite imodoka zimeze zite, ubu ngubu dufite zimeze zite, cyane cyane ko ubushobozi tuvuga ko tugezeho dufite ntabwo buva handi hantu. Ibyo nagira ngo nongere subire Afande Kabera, ubushobozi bwabwo yaba kamera yaba abapolisi n'ibikoresho n'imodoka ni ubushobozi bw'abanyarwanda, nta handi hantu buva. Ni mu mikorere y'abanyarwanda, mu mifuka y'abanyarwanda, yaba mu madeni cyangwa imisoro bishyura, nta handi hantu ubushobozi buva. Gana ku musozo twakire n'abandi. Yego, ibyerekeranye no kwishyuza amadeni, ejo bundi ahangaha kuwa gatandatu nasanze abapolisi ahantu Kicukiro mu bukwe bagendanye imodoka ziparitse bajya kureba n'utumashini twabo ko nta muntu ufite ideni. Ibyo koko ni ibintu bikwiriye. Perezida Paul Kagame mu ijambo rye yagize ati 40 ku isaha uwo muvuduko banza ari nk'uwo bamwe muri twe tumenyereye kugendesha amaguru tugenda. Ni ibintu bibiri tugomba guhuza. Ntabwo nshaka ko tugira umuvuduko mwinshi cyane nawo ibivamo murabizi, ariko nabwo ntabwo umuvuduko wawushyira hasi cyane ku buryo utazagera aho ujya. Ndashaka ko nabwiye abapolisi ko nshaka ko tugira balance, dushaka ariko banza mwese bariya babivuga ngo banza bavugiraga, banza ndabona abantu bose ariko babyumva. Ariko rero turaza gushaka, abantu bakwiye gushaka ababishinzwe uburyo, ndetse hari n'abavuga bati twagendaga ariko ntitubona n'ikimenyetso kitubwira umuvuduko dukwiye kuba tugenderaho iyo tugeze aha ngaha n'aha. Uvuga ubundi hari aho ugera ukabona handitse 50, bivuze ngo nturenza ibirometero 50 ku isaha umuvuduko. Ariko ubwo wabibonye ubona icyapa, ariko iyo hatari icyapa ubibwirwa n'iki? Rero hari ibyapa cyangwa ibindi bimenyetso byose bibwira abantu, hari ukutihuta cyane ku buryo bivamo ingaruka zitari nziza, ariko bandi bigendera, ndetse ari no kubara muri aya mamodoka cyangwa za moto n'ibindi. Ibyo ntabwo tubyifuza nabyo, ntabwo twifuza impanuka ziterwa n'umuvuduko uri hejuru, ariko abantu nabo ko bagenda ngira ngo bikwiye kujya mu gaciro. So ubwo
nababwiraga ko nabibonye abantu babiganira nshaka kumenya ukuri kwabyo none ndareba bisa nkaho namwe mwari mubifitemo uruhare. iri jambo ryakiriwe neza n'abari ku Intare Arena bakomye mu mashyi y'urufaya yamaze umwanya munini. Yavuze ko aza gushaka abashinzwe umutekano bakanoza uko bikwiye kugenda. Umukuru w'igihugu ati ntabwo twifuza impanuka ziterwa n'umuvuduko uri hejuru, ariko abantu nabo uko bagenda bigomba kujya mu gaciro. Muri iri jambo ry'umukuru w'igihugu haraho yakomeje avuga ko hari uwakwibwira ko abageniye umuvuduko babikoze bagamije gutubura amafaranga cyane ariko atari ko bikwiye. Ati ndakeka ko bashatse gutubura amafaranga cyane ariko ni ibintu bibiri dushaka guhuza. Sinshaka ko tugira umuvuduko mwinshi cyane ariko ntabwo umuvuduko wawe ushyira hasi cyane ku buryo utazagera iyo ujya. Iki cyumweru cyose cyari kihariwe n'abaturage bumvikana mu itangazamakuru bitotomba ko bagiye bacibwa amafaranga y'umurengera na kamera zicunga umutekano wo mu muhanda, aho zabandikiraga ko barengesha umuvuduko nyamara bo bakavuga ko bari mu cyapa kiri muri 60 ariko bakandikirwa bari kuri 47. Ibi byarushijeho gufata intera ubwo CP Jean Bosco Kabera yagiraga ikiganiro n'umunyamakuru akaba n'umuyobozi w'igitangazamakuru cya Radio Native 1 Bwana Kakoza Nkuriza Charles KNC. Hanyuma hari umuntu hano ufite icyabaza aravuga ati se mu mujyi hose ibyapa byabaye 40. Yego. Mu mujyi hose? Yego. Kuva ryari? KNC wajya uva ngo muri izo studio nziza ukagenda ukazenguruka mu mujyi uko bimeze. Hari ikintu nongeraho? Ntimumbwire ikosa twakoze. Reka tugasubizemo. Se bantu muri ku mihanda muri kubona ibyapa ari 40. Ubu rero iki nicyo cyateye confusion abantu bose. Noneho bajya munsi y'umuvuduko ntarengwa kugenwa n'ibyapa. Wakagira atizo. Oya buretse nkaka. Niba mwumve none hano yobeje abaturage. Ugaruke. Kiza record ntizibeshya. Ndasaba abantu kutaduhamagara. Ndasabwa iki kindi nuko imodoka nyigendera ku muvuduko. Ndasabwa iki kindi nuko ugera amahoro aho kamera iri yaba yihishe yaba itihishe ibyo bintu birakureba iki ibi bikureba. Okay. Hanyuma hari umuntu hano ufite icyabaza aravuga ati se mu mujyi hose ibyapa byabaye 40. Yego. Mu mujyi hose? Yego. CP Jean Bosco Kabera nyuma yakomeje kugenda asobanuriza ingingo mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse biza kugera naho bamwe bafata inguni byo kumubaza niba ibyo yari yabwiye KNC bwa mbere byari bishingiye ku kwibeshya cyangwa niba byari impamo. Hari akabazo k'amatsiko nagize, ese muri iyi minsi ibyapa byari mu mujyi wa Kigali habaye impinduka yabyo? Ndabishingira kuko ngira ngo namwe mukurikira imbuga nkoranyambaga murabizi hirya no hino bavuga bati Afande Kabera na KNC ntibumvikanye kuri ibi, nyamara Afande Kabera abwiye KNC ati genda urebe aho hantu hose bakubwira urasanga ibyapa ari ibyapa bya 40. Ese habayeho guhindurwa kw'ibyapa? Ntabwo ariko navuze, ariko ngira ngo buri muntu azakoresha ijambo ryawe akurikije uko rishaka. Ni ryanjye ndabizi ko ushobora kurikoresha uko urishaka. N'iki kiganiro ushobora kuba hari icyo ubutumwa ushaka gutanga ukaza kugikora uko uyishaka. Ibyo rero birazwi, ariko noneho kuko uvuze KNC reka mbivuge ibyo namubwira. KNC barambajije. Jye numva mwebwe mukora itangazamakuru mufite n'inshingano uretse ze kubaza gusa abantu kugira ngo wenda basubize n'inshingano zo kuverify ibyo abandi bababwiye, kugira ngo natwe tugire ibyo tuvuga nyine bireba n'ibyo dukora. KNC nashaka kumubwira ibyo namubwiye ko akwiye guhaguruka akajya kureba mu mujyi uko ibyapa bimeze, kandi ejo nabisubiye mu kiganiro twagiranye ko nashimishijwe nuko yahagurutse akagenda akajya kureba ibyapa uko bimeze akahasanga ibya 60 n'ibya 40 birahari. Ashatse kuvuga ko yabonye ibya 60 gusa akavuga ko ibya 40 bidahari, icyo cyaba ari ikindi kibazo. Ariko nicyo navuze kandi nawe nicyo nakubwira, uzenguruka mu mujyi wa Kigali hari ibyapa bya 60 na 40 na 30. Ikidahari cyemewe n'amategeko ni icya 25. Kandi nibihinduka abaturage bakwiye kureba ko byahindutse bakabimenya. Utwaye ikinyabiziga akareba ku ruhande rw'umuhanda niba ari icyapa cyahindutse akabimenya, niba ari aho kiri cyongerewe akabimenya. Twebwe tuzagenzura ko byahindutse dukwiye ibyo dukwiye gukora. Ariko nanone twagira ngo namwe mujye nyine munyuramo mubwira abaturage muti nyamuneka twanyuza aha
ibyo mwavuze hari ahantu henshi bavuga ibyapa bitari byo mukabigenzura, ariko twebwe twiteguye yuko umuturage wese uzatugana uvuga ko yarenganye tuzamurenganura. Niyo mpamvu ku buryo bw'umwihariko twashyizeho ibyo biro na telefone twayitanze. Hari kandi abahuje no kuba ubuyobozi bw'igipolisi cy'u Rwanda cyahise gishyiraho umuvugizi wihariye ushinzwe gusa gutangaza ibikorwa by'ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda, nabyo byaba bihuye n'ibyo umuvugizi wa polisi ku rwego rw'igihugu yari amaze iminsi avugira mu gitangazamakuru. Ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda yari imaze iminsi rivugirwa n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP Jean Bosco Kabera. Ryari imaze iminsi kandi ritanga ibisobanuro kuri izi ngingo tugarukaho, imikoreshereze y'abagendera mu muhanda n'ibinyabiziga byabo. Muri iki cyumweru nibwo bumvikanye abaturage binubira ku buryo bw'indengakamere kwizi kamera zo mu muhanda zibafotora mu buryo bo babyitaga ko barenganywa nazo. Ariko ibyo Fana Kabera avuga ko bashyizeho ofisi ishinzwe kwakira abantu bafite ibyo bibazo. Afande, turashaka kumenyesha yuko iyo ugiyeyo ikintu cya mbere wakirwa nabo ni umushiha uvanze n'amahane udashaka kugusubiza ikibazo umuntu afite. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP Jean Bosco Kabera watanze ibisobanuro kuri ziriya kamera yakunze kuvuga kuri iki kibazo, ariko akagaragaza ko atari ikibazo cya kamera ahubwo ari ikibazo cy'abagendera mu muhanda n'ibinyabiziga byabo. Muri ibi biganiro kandi nibwo yakunze kumvikana ndetse ashimangira ko izi kamera zitari zaba nyinshi mu muhanda, ahubwo ko ziziyongera kubera intego yayo yo kubungabunga umutekano w'abakoresha umuhanda. Ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda rihawe umuvugizi nyuma y'igihe ritamugira. Cyakora hambere ikaba ryarahoranye abavugizi barimo Jean Marie Vianney Ndushabandi ndetse na Emmanuel Kabanda uherutse kwirukanwa muri polisi y'u Rwanda. Senior Superintendent of Police Irele René wagiswe umuvugizi mushya w'ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda yabaye umukozi muri community policing. Ndagushimiye kudukurikira mu makuru ya Megapex TV, kuko ahoraho tugusaba gukora subscribe n'abarwa bwa mbere rudukurikiye kugira ngo ukomeze kuyabona kandi ukayabona mu bambere. Mugwize impagarike n'ubugingo.